Radio umwe munsi turi kwa kabiri tariki 30 z'ukwezi kwa karindwi umwaka ni 2024. Tuba twinjiye muri studio za radio umwe tuhita tumanuka tujya mu karere k'Ibiyaga Bigari aho tubareba uko bihagaze mu gihugu cy'u Rwanda aho nyuma yaho uwo bita Paul Kagame yifatiye mu gahanga mu bita Ingabire avuga ko ngo amahanga agumya kumusaba ngo cyangwa kumubwira ngo Ingabire ni ugomba kuba perezida Kagame agaseka cyane ngo ntago bishoboka mu gihugu cy'Abanyarwanda ko Ingabire umwana ngo w'umujenosideri ngo umuntu kagore kagufi akagize gute yako akaba akomeje kugaragara ko hariho propaganda yo kumuteza bamwe muri babafatanyabikorwa babo aho mwabonye nk'uwita Potre Mutabazi we rwose yanatangaje ati ari njyewe Kagame ufata ibyemezo Ingabire na umutera isasu ryo mu gahanga tukaza kubona uwo bita Tom Ndahiro nawe kuri BBC aho nawe yagarutse avuga ngo Ingabire ni umujenosideri umwana muri jenosideri ariko ibi byose bikaba ari kwa kundi ingoma ya Paul Kagame na FPR yiwe bakomeje no kurwana no kugira ngo bakomeze kwereka Comité International ko nta opposition ibaho ariko ibi byose namangetengete muri FPR kubera yuko babyemera batabyemera Ingabire yashinze imizi muri politique mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane ko ibihugu by'amahanga byo byavuze biti amatora ya Paul Kagame atarimo umunyapolitike w'igihangange Ingabire ayo nta matora yaba arimo ubundi akagenda agaha utuntu tw'udufaranga dukeya umuntu bita Mpayimana Philippe na Frank Habineza ashukisha imyanya ibiri y'abadepite ubundi akazenguruka igihugu cyose bagakubita abaturage kuva saa saba saa munani ngo bajye kumutora ariko yagomba kuzihara ijana ku ijana mu by'ukuri cyane cyane ko twabonye ko ntawuyoboye ko ari ya matekinika kuko abantu bose ntabwo batoye ukurebye ku gipimo cy'abagomba gutora ukareba n'abatoye ntaho bihurira bigaragaza ko nta n'uwari kwa muganga kandi abenshi harimo abapfuyemo abari bakoze amakisida hari abari mu bibazo bitandukanye ariko bo umubare bagombaga kwiha ntaho bihuriye n'ibyo bavuga ngo bagiye gutora uretse kuba barangizaga umutungo wa rubanda gusa ngo barimo barakora kampeni biyamamaza ngo umugeni wabo ariko twakomeje kugenda tubona ko umuntu bita Ingabire Victoire akomeje kugenda aremerera agatsiko ntago ari Victoire gusa buriya mu by'ukuri niwe bakoraho icyita rusange ariko ku bwa Paul Kagame na FPR yiwe n'abantu bose turi muri opposition turabizi neza ko umuntu bita Paul Kagame atinya opposition wagira ngo hari uwayimuroze kuko nk'uko mubizi yakomeje kugenda arwana no kugaragaza ko ngo nta opposition ibaho mu Rwanda ariko umuntu bita Ingabire akomeza kugenda amushyira mu majwi murabizi neza ko ubwo Kagame yinjiraga mu bucuruzi bw'abantu arizo ziriya mpunzi zagombaga kujya kuba igicuruzwa trades new trades cyangwa twavuga ubucuruzi bushya aho bagomba kujya bavana impunzi zisaka ubuhungiro mu Bwongereza bakazitwara kuzigurisha mu Rwanda akaba ari umushinga wari urimo akayabo ka miliyari icumi biliyoni icumi akaba ari amafaranga menshi cyane bita Paul Kagame yagomba kuzarya muri ya mushinga mu gihe cy'imyaka itandatu ako bikaba ari byaje guhitana ingoma ya Sunak uriya premier ministre wari muri diru na Paul Kagame ibi byose kubona ko badepite bo muri Bwongereza bagiye bashaka bakora ubushakashatsi baganiriza abantu nk'aba Ingabire Victoire kugira ngo bamenye ubuzima bw'abanyarwanda bayo gute umutekano wabo bayo gute
Ese bundi babisobanura gute ko abantu bose bari abafasha mu bya politiki mu Rwanda kwa mu ishyaka rya Victoire bose bishwe? Ibi byose za documentaire mwaribonye kuri televiziyo ya ESPN yo muri Amerika, aho Victoire yagaragaye mu iyo documentaire agaragaza ko abantu bose yagiye anoma ngo bamuhagarire mu turere bagiye bicwa mu gihe gitoya. Ibi byose bakaba babikoraga kugira ngo batravaye umuntu bita Ingabire Victoire mu mutwe, azicwe na depression, azicwe na stress, azicwe n'agahinda, azicwe n'ubwoba. Ariko akaba yarabaye umudamu w'intwari, aho yababwiye ati ntabwo ninjiye muri politiki nje gukina, naje mbizi neza ko nshobora gufungwa cyangwa kwicwa, ariko icyonzi ni uko njyewe nzapfa ngiharanira icyamanuye ari byo gusaba Paul Kagame na FPR iwe gufungura urubuga rwa politiki. Ibi byose rero ukabona ko abantu umuntu bita Paul Kagame na FPR babyinjiyemo bazi ko ari ibintu byoroheje cyane, ariko uyu munsi wa none nubwo bibasira Ingabire gusa, turabizi Kagame ntashobora kuvuga ati nibyo byatumye wenda biru yanjye ya miliyari 10 z'amapaundi aribyo bivuga triyoni hafi 17 z'amanyarwanda. Umuntu bita Paul Kagame yagombaga gukubita iposhi ubundi akajya akata imvungure z'abanyururu agaherezaho izo mpunzi zagombaga kuba mu mahoteli amwe yiyubakiye nawe. Kandi twagiye tubona mu by'ukuri ko izi business ziwe yari yazishe abanyarwanda nta wari uzi ako kayabo k'amamiliyari arimo, ariko mu gatsiko bo ba bandi b'imbezi batubabwira ngo hari Kagame na Trick bafatanyije ku mafia zabo, aho bakora ubucuruzi nk'ubwo batabibajije abanyarwanda. Kagame aza kumanuka avuga ati tubonye deal ishobora kuzateza abanyarwanda imbere ya miliyari zinizi nizi, ariko murabona ko ataza kubaho gucengera ngo tumenye byinshi nyuma dutere ibitoroshi hahandi mu mwijima tuvumbure ibyo Paul Kagame na Premier Ministre wari uriho mu Bwongereza barimo bapanga muri business zabo z'umwijima. Ntabwo twari kuzapfa tumenye ko Kagame afitemo izo biliyoni zibagombaga kuzaryamo. Ukubona ko ari ibintu mu by'ukuri twavuga ko ari mafia, ubucuruzi budafitiye inyungu Abanyarwanda uretse Paul Kagame n'umuryango we na Clique baba bari kumwe. Akaba rero harajeho abo muri Labour Party, ni ishyaka ry'abakozi, aho rwose bashaka kumenya ayo mafaranga aho impamvu yahawe Kagame agera kuri miliyoni hafi ngo 178 y'amapaundi Paul Kagame yarangije gukubita iposhi bamubajije tuzatanga. Mukaba mwarabonye ko umuvugizi wungirije w'u Rwanda mukuru arinda yavuze ati ntayo tuzabasubiza mu masezerano nabo byanditse. Iyo nakubwiye ngo burya ngo abakunda akaryoshye abakurikira akaryoshye n'ubundi birangira banduranyije, zikaba ari tiro bagomba kwinjiramo, ariko mu by'ukuri ntago ejo zonyine, haba hari n'izindi zagiye ziba. Ukabona ko rero muri gahunda kugira ngo amenye uko ibintu byari bimeze, mwaribonye ko baganirije Ingabire, ntago ari Ingabire gusa ba poses bagenda batumijwe muri parliament na sena hariya mu Bwongereza agiyeyo, hari n'abandi benshi cyane, haba no muri RBB twakomeje kugumya tubwira bariya bo muri mu Bwongereza abadepite n'abasenateri ko bagiye gukora mistake, ibintu bagiye gukora byo kohereza impunzi mu Rwanda ari erreur grave bari bagiye gukora, kubera ko twe tubizi neza imikorere ya FPR na Kriki bafatanyije muri ya mafia yabo yo gukora ubucuruzi buri irigo. Ibi byose ukaba ubona ko mu by'ukuri ibyo bikomeje kugenda bizamura uburakari bwinshi cyane. Ibi mwumva bavuga ngo Ingabire ni umujenosideri cyangwa se mama we ni umujenosideri n'abandi bose bari muri opposition. Nta kindi ni uko isosi ya Paul Kagame mu by'ukuri yari yihishemo umwijima w'ubugizi bwa nabi kugira ngo yinjire mu bucuruzi bushyashya bw'abantu. Mu by'ukuri yaguyemo inshishi ikaba itagisomeka, nta n'ikintu yayirisha. Ibi byose akaba ari ibintu tugenda tubona ko umuntu bita Paul Kagame ahagaze nabi cyane, haba muri communauté internationale, haba muri za droit de l'homme, aho hose turabona ko bamurega byinshi cyane. Ejo bundi ku bantu bakurikiranye televiziyo yo muri Amerika yitwa ESPN, mukaba mwarabonye ko ESPN, mukaba mwarabonye ko rwose baje bakagaragaza uburyo Ingabire yakomeje guhohoterwa, ko abafasha biwe mu by'ishyaka muri bya politiki bagiye bicwa urusorongo bagira kuri 78 n'abandi bafunze. Ibi byose bikaba bigenda bigaragaza ko umuntu Paul Kagame akomeza kugenda agira ubwoba,
abantu bashaka kumubaza ati ariko dushoboye natwe kugira uruhare mu kubaka igihugu, tugomba kugira uruhare mu byemezo bifatirwa abanyagihugu. Ntabwo ari Paul Kagame na Clique bafatanyije gukandamiza Abanyarwanda, bagomba kwicara bagatura Abanyarwanda ho ibintu batazi nk'ibi by'impunzi. Ntabwo bigeze babaza Abanyarwanda, ntabwo mwize mubibona babizana muri parliamenti. Mwabibonye bitangiye kwanga, bitangiye abantu batangiye kubikweshoningaho, niho mwabonye ko twatangiye kumenya uko byari bimeze. Twatangira kudiginga dipa dutera ibitoroshi dukoresheje ndetse n'ibidarubindi binini cyane ngo turebe aho mu mwijima ikuzima aho ngaho, aho Paul Kagame na FPR iwe barimo bapanga bajyana amadiru n'uriya butegetsi n'iriya n'uriya premier ministre Sunak wari uriho wo mu Bwongereza, bashaka kugira ngo rwose ubona ko yari amafaranga 10 billion mu gihe cy'imyaka itandatu. Ariko twe tureba kure, ntabwo ari amafaranga y'impunzi, ariya ni amafaranga iriya guverinoma ya Bongereza yari iriho, yari irimo ifinansa iriya ntambara yo muri Congo. Ariko nta kundi babyita, ntabwo bashobora kumuha kashi ngo genda ukore intambara. Bari bashatse kubizana mu rwego rwo kuvuga ngo bazabaha impunzi, noneho byitwe ko ari impunzi barimo gufasha no kuzitegura aho zizaba. Ariko babizi neza ko ari umushinga utazaca mu gihe runaka buzaba aborted. Ariko ibi byose mukaba mwarabonye ko mu by'ukuri twe twakomeje kujya tureba uburyo bagomba kuzafinansa iyi proje, iyi diru y'abimukira biliyoni 10 mu gihe cy'imyaka itandatu. Mu by'ukuri kwari ugutegura ziriya ntambara muri mubona muri Congo zikoreshwamo amafaranga menshi cyane, cyane cyane ko bari mu gihombo gikomeye cyane, kubera yuko ubundi Paul Kagame na Clique bari kumwe aribo bariya bakabarebe ndetse na Barukika Rusisi bariya ibyo na ba Mubaraka, bari bazi ko Congo bazayirwanamo nk'imwe ya kera bagendaga bigendera nk'abajya iwabo. Ariko imyaka ikaba ibaye ibiri na Goma yarababanye ikibazo, ahubwo barinjiye mu rugamba hahandi bavuga ngo umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka. Ibi byose kandi tugenda tureba ko mu by'ukuri iyi ntambara yamaze imyaka ibiri yose imaze kugera ku rundi rwego rukomeye cyane, aho abagome n'amagambanyi bamaze kugaragara. Hari abajyaga bavuga bati ese ko tubona faci yatubwiye mwenje sikamosi bimegeze hehe, abatabibona faci mwene sikamosi iracyahari. Ni ukuri kuri front zitandukanye ugiye kureba kuri front economique harimo abyitwaramo neza, wajya kureba kuri front diplomatique faci abirimo neza, wajya kureba no kuri front ya diplomasi ukabona ko Kongo ihagazemo neza, cyane cyane ko ubona ko Kongo yashoboye kugenda yidentifiya uko intambara imeze. Kuko mu 2023 nk'uko bajya bavuga ntibaho, aho ingabo z'u Rwanda, ingabo za Uganda n'akandi gafubagane gatoya karuto William kinjiyemo, twaje kubimenya ubwo faca ejobundi yavuze ati nabaye disappointed n'umuntu bita Ruto nawe winjiye muri izi gemu zaba imperialiste. Nk'uko mubizi buriya muri Afurika dufite abaperezida bakoreshwa nk'abakozi baba imperialiste, bo batera ibibazo cyangwa bateza izo ntambara mu nyungu za ba mpatsibihugu. Tukaba dufite nka Paul Kagame perezida w'u Rwanda, tukaba dufite nka Museveni perezida wa Uganda, dufite na Ruto nawe wajoyininze perezida wa Kenya, tukaba dufite umuntu nka Paul Biya nubwo ashaje wa Kamerune, tukagira umuntu wo muri Cote d'Ivoire Ouattara, abo bose tukagira ba Sassou Nguesso, abo bose akaba ari abaperezida mu by'ukuri bari mu ntebe zabo ariko mu by'ukuri bavugirwamo nk'amahembe n'aba imperialiste. Abo bose abenshi ukabona ko bikonekise mu kintu cy'Abafaransa ndetse n'Abanyamerika. Ibyo tukaba tubibona mu by'ukuri ko nk'uko Koffi Olomide yaririmbye ati l'ennemi de l'Afrique ce sont les Africains. Mu by'ukuri ntabwo ubukone bwashize, icyo abamperialiste bakoze ni ukujya bashaka bamwe mu banyafurika b'ibisambo b'ibisahiranda bakunda ibyubahiro gakunda n'amafaranga bakunda n'ikuzo, bakabaha ubucuruzi bakabaha ubutegetsi, noneho bo bakabareka bakiba amafaranga yose y'igihugu bakajya kuyahisha mu bihugu byabo byo hanze, kuko babizi neza ko mu by'ukuri igihe nikigera bakabajugunya ya mafaranga yose baba baragiye kubitsayo bya bihugu byaba imperialiste birayafata bikayagabanya. Ibi ngibi ntabwo ari ugusebanya,
Mu bita Mobutu afite za biliyoni nyinshi cyane nyuma yo kuvaho kwiwe amafaranga yagabanywe n'aba ba imperialiste ibiriya bihugu nk'abafaransa abawongereza abanyamerika ndetse n'abanyakanada ayo mafaranga bari yagabanye ayo kwa Kadafi amafaranga yo kwa Saddam Hussein za biliyoni biliyoni zitazi n'umubare nka Kadafi bavuga ko yari afite muri Amerika honyine gusa biliyoni 89 ayo ni amafaranga atabaho ayo yari afite mu mabanki y'abaswisi ntabwo tuyazi umuntu bita Kadafi hariya i Tripoli yari afite zahabu ni ibihumbi ijana na makumyabiri na bitandatu izo ni toni ibihumbi ijana na makumyabiri na bitandatu igihugu wundi cyari gifite toni nyinshi cyane ni igihugu cy'ubwongereza cyasahuye ibihugu cyakoronije mu gihe cy'imyaka myinshi ubwongereza bwari ufite toni 62 gusa bigaragara ko ibintu bita Kadafi muri National Bank yari yibitseho toni y'ibihumbi 126 ubwo ushatse gukuba ukareba amabiliyoni yari arimo wareba muri toni habamo ibiro 1000 ikiro cya zahabu cy'ibihumbi 55 uguhita wumva amamiliyari arimo warangiza ugakuba n'amatoni 126 ni amafaranga ari mu matiriyoni y'amanyamerika cyangwa y'amapawundi ni amafaranga menshi cyane uburyo ubwo Kadafi yavuga ati tugomba gushinga ifaranga ryacu we byari gukunda kuko urebye izo zahabu yari yibitseho agaciro kazo ukareba peteroli afurika ifite ukareba andi mabuye afurika ifite ndetse n'ubundi butunzi butandukanye afurika yigenze abanyaburayi baza gupagasi iwacu akabona ko ariyo mpamvu bakunda guhora bashyiraho abakozi nkaba Paul Kagame abakozi nkaba Museveni abantu nka Baruto abantu nkaba Watala muri Cote d'Ivoire bagumya kuba bari aho ngaho babungabunga inyungu z'abafaransa nimuzajya mubona uburyo mu bafaransa hariya mu mujyi wa Paris ushining ugize gute mujye mumenya ko ari imitungo y'abanyafurika bamaze imyaka n'imyaniko basahura nubwo byiswe ngo tubonye independence muri za 60 bagarutse mu yindi sura aho bashyiraho bamwe mu birabura babanjije kugira nabo amadiri uko batagomba kuzadevelopa ibihugu byabo bagomba bo kubareka bakabaha ibyo barya n'ibyo banywa imiryango yabo ikabaho neza bakiga neza noneho bakareka aba imperialiste imitungo yose bakivomera ibi bikaba aribyo mubona mu bita Paul Kagame yoherezwa mu izi ntambara zo muri Congo harimo na gahunda yo gucamo kabiri igihugu cya Congo abatayibonaga rero bakavuga ngo kubera iki umuntu bita Faci Mwendezi Kamwishi yatushizanyije atayikora aba ni abibeshya cyane ntabwo Congo irimo kurwana na Kigali n'u Rwanda gusa cyangwa Ubugande Congo irimo irarwana n'aba imperialiste bashatse kwicamo ibice kuva muri za 60 nta gihe batabishatse ntabwo bashaka ko Congo igira ubwigenge kubera ko ino si mu iterambere bagezeho amabuye y'agaciro yose bayavana muri Congo mutirengagije ko na za bombe zakubiswe mu Buyapani aho bita Hiroshima na Nagasaki zirya bombe ubutare bwa Iran iyo mu bwazikoze bwavuye Lubumbashi hariya ni abanyamerika babivanye bikwereka ko mu by'ukuri iyi tekinoloji mubona yaba mu bijyanye na bombe atomike yaba mu bijyanye n'ibintu by'amabuye y'agaciro atandukanye bikorwamo izo mbunda bikorwamo ikoranabuhanga ryose 70% biva mu gihugu cya Congo bikwereka ko Congo ari igihugu gikomeye cyane kidabatifuza ko cyatekana cyagira umuperezida nka Faci ushaka kurunda ubusugire bwacyo bakaba rero ba imperialiste bakoresha abantu nka ba Paul Kagame kubera ko babizi neza ko ari bo mu kazi bahawe ari nayo mpamvu ubona ko ba Museveni bashoboye gucamo kabiri Sudani ashobora gufata u Rwanda ko ntabwo bashakaga mu by'uko mu Rwanda nta gihari icyo bashakaga ni porte d'entree yo kwinjira muri Congo kubera ko kubwa Habyarimana na Kayibanda bari baranze kuba aho ababirigi bakwinjirira bajya guca mu Congo ibice ibi byose bikaba byaragiye binanirana ibyo ariko tugira turi abanyarwandakazi ko turi mu ntambara zikomeye cyane aho tubona ko aba imperialiste bakomeje gukoresha bita Paul Kagame we akabizana muri ya narrative yo kuvuga ngo agiye guhiga FDLR ariko nk'uko mwabonye Paruku minisita Paruku i New York ati FDLR bavuga ni koruta izo muri Congo FDLR bavuga ni ziriya minere zose zihumurira Paul Kagame n'aba imperialiste ariko ibi byose nk'uko mbivuga birababaje cyane kubona
aba imperialiste bakoresha bamwe mu banyafurika nkaba Paul Kagame, nkaba Ouattara muri Cote d'Ivoire, nkaba Museveni muri Uganda. Umuntu ruto nawe akaba yarajoyininze timu, mwamubonye ubwo ari muri Amerika, ariko nubwo yatashye agahita ajya mu bibazo bikomeye cyane. Iba kandi dukomeza kugenda tubona ko turi mu ntambara ikomeye. Kongo buriya igenda yiyajista uko intambara zigenda zikomera. Igishimishije ni uko umuntu bita Faci na guverinoma yiwe bashoboye kwidentifiya abanzi, aka kanya akaba atangiye kugenda aho amabroke arimo guhanganira hariya muri Kongo, ahubwo tubona ko byanze bikunze hazazaho broke ya BRICS irimo Abarusiya, irimo ibihugu byinshi za South Africa bafatanyije bashyigikiye Congo. Hakabaho n'ikindi gice iri inyuma ya Paul Kagame n'umuntu bita Museveni kugira ngo bakomeze guteza ibibazo kuri Eastern mu burasirazuba bwa Congo. Ibyo byose kandi bibabaje cyane kuko tubizi neza uko bizarangira, kuko izi ntambara zica abenegihugu kandi zigasiga inzangano z'igihe kirekire. Umuntu bita Paul Kagame ntabwo ari we wa mbere, Museveni ntabwo ari we wa mbere, umuntu bita Charles Taylor n'umuntu wakoreye Abanyamerika igihe kirekire cyane hariya muri Liberia, baramukoresheje rwose arinjira ajya muri Sierra Leone kubera hari havumbutseyo diyama, bici bateza intambara bica abaturage benshi cyane, ariko byaje kurangira umuntu bita Charles Taylor bamujugunye hanze, ubu ni umukene nk'abandi bose. Twarabonye umuntu bita Mobutu. Mobutu yarakoreshejwe mu ntambara ya Inita, aho Savimbi yarahanganye n'ubutegetsi bwa Dos Santos, ariko igihe kikaba cyaraje kugira Dos Santos agashobora kuvuga n'Abanyamerika, noneho bakavanaho amaboko umuntu bita Mobutu. Bamaze kuvanaho amaboko Mobutu n'umuntu bita Savimbi, bose barajyanye. Ibi byose twagiye turibireba. Ese ninde wakoreye Abanyamerika warangiye neza? Nta n'umwe mwigeze mubona. Hanyuma barimo kwibaza bati se k'Ubufaransa Kagame yabushinjije ko ari bo bateguye jenoside bakayishyira mu bikorwa, none bakaba ari sheri shushu ari bo barindira amariba ya gaze hariya muri Cabo Delgado muri Mozambique bimeze gute? Aha twabibutsa ko umuntu bita Gaddafi mu minsi ye ya nyuma rwose yari yagiranye ubucuti bukomeye na Sarkozy, aho yari yanamusuye agatera rwose hariya i Paris amahema yiwe, dore ko Kadafi atajyaga arara mu mahoteli. Ubwo bucuti bwari buhari avuye i Paris nta gihe cyarenze Sarkozy mubohereje indege zihuta gusenya Tripoli no kwica Muammar Gaddafi yari arimo. Nibi rero murimo mubona by'uko umuntu bita Macron na Paul Kagame ari byo basa n'ababahuriyeho, ariko muri geopolitiki hari byinshi tugenda dukurikira tukavuga ngo iyi ntambara nta kizayibuza kuko imaze kurenga imbibi. Abibeshyaga ko Kagame azagumya kurwana ya ntambara ya Autriche aho ahisha umutwe, ariko igihimba cyose kigaragara. Ibi mwarayibonye aho bya bibunda bya air missile bya bimodoka byikoreye za misile aho babiguze, ariko Abafaransa bakaba ba mbere guhita bitanguranwa, kandi byumvikana niba baramugurishije ibintu nka biriya, avuga ko agiye kurinda umutekano w'igihugu kiwe, yarangiza akabyambutsa bikajya muri Congo. Niyo mpamvu Abafaransa bitanguranwe kugira ngo batazavuga ngo barafatanyije, ariko ibyo byose turabizi ko abaterariste bose nta kindi bashaka ari akaduruvayo n'ibibazo muri Congo. Ukabona ko umuntu bita Faci mu kugenda yiyajista ku ntambara twe tuyikurikirana, aka kanya mwabonye Abanyamerika basaba indi nyongera yo gushyiraho kapoze imanitere kugira ngo imfashanyo ishobore kugera ku baturage ku mpunzi. Ariko ibyo tukaba tubizi neza ko abari baba babonye ko hari imyiteguro ikomeye cyane, turabizi ko ku mpande zombi barimo kwitegura intambara zikomeye, ariyo mpamvu umuntu bita RDF M23 UPDF ndetse na Kenya barimo bapanga kugira ngo barebe ko bafata Butembo ndetse na Goma, ariko Goma akaba bakomeje kwitinya. Ariko bakaba ariyo mpamvu ubonaga bari batatse za Rubero kugira ngo barebe ko bavanamo Butembo, kuko Butembo nayo buriya ni ahantu strategike kandi ni ahantu hakomeye cyane ku bucuruzi. Ibi byose bakaba bifashisha imipaka y'Ubuganda, bigaragara ko umuntu Paul Kagame na RDF yiwe mu by'ukuri babona ko akenshi na kenshi iyo bagiye kunanirwa UPDF nayo yinjiramo. Aribyo kintu gisigaye abantu basigaye bibaza bati ese Congo izakomeza gufatanya na
UPDF muri za ntambara zo kurwanya ADF, kandi ADF tuzi neza ko iri ku Isiri na Kampala. Ibi byose ntawe wabitinya kubibona, kubera ko ziriya ni intambara bagenda bateza kugira ngo babone uko bibera muri kiriya gihugu. Kandi tuzagenda dukurikirana cyane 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 ko muzi yuko umuntu wajya gusupplyinga cyangwa ufasha biriya by'ibyihebe bya ADF naru ariwe Mustafa, wa muntu wo muri Mauritani, ikihebe cya mbere gifite pasiporo diplomatike y'u Rwanda, bigaragara ko kiri ku gikorana na Paul Kagame. Nk'ibi byose kazi ntambara ubona ko ibyihe bitajya bibaho, ibyihe biba kereye pari na bariya ba imperialiste, iyo bashaka kugira ngo bateze disordre mu gihugu ubundi bakivome ku mpande zombi. Ibi twarabibonye muri za Mali, twarabibonye muri za Burkina Faso, twarabibonye muri za Nigeri, aho batezaga muri za Saheli hari bateje ibyihebe bya ba jihadiste, ariko ari abafaransa babipeye kugira ngo noneho bajye batanga hakurya, nibagaruka baze babeshye za guverinoma zindi ngo tubafashe kurwanya ibyihebe. Iyi ntambara zizaho rero, ariko ibi byabaye ubwo biriya bihugu byabitanye kuvuga biti tugomba kwigenga tukava muri sefa n'ibiki byose. Nibwo abafaransa bahise bahagarika Pari Dakari, bahita batangiza ziriya ntambara z'ibyihebe, noneho akaba aribo banabyari mante nabo banabifinansa babiha nizo mbunda. Bigaragara ko aba imperialiste buri gihe uzarebe Kigali nta mafaranga dufite gukora izi ntambara, wenda dufite abasore datsit nta kindi, afite abanyarwanda atwara hariya babeshye ngo bagiye kurwanya FDLR, ariko mu by'ukuri turabizi kiba kibatwara. Ubundi ba imperialiste bagafurunisa ibikoresho, bikaba ari intambara ubona ko zikomeye cyane. Abagumya kuvuga ngo intambara imeze gute, nabamenyesha ko turimo tubura iminsi ibiri gusa ngo ka gahenge karangire, nubwo n'ubundi katigeze kaba, kuko twakomeje kugenda tubonaho wazalendo bakomeza kugenda biturana hasi na RDF M23 UPDF rimwe na rimwe na FARDC nayo igaca mu mugongo wa wazalendo nayo igakubita. Ariko tumwe turabibona ko iyi myiteguro ikomeye, intambara yo izakomera cyane, kandi kirimo kigaragara nuko FARDC ikomeje kugenda ibihagaramo neza, kuko buri munsi biratubabwira ngo habuze iki, byagenze gute ko ubundi goma babifataga mu minsi ibiri mu byumweru bibiri, byagenze gute ko imyaka ibiri ishize baragumya kuhatinda. Kimoka hariya mwabonye intambara zari zarimwe no weekend, bagerageje bakubitiraho basanga birakomeye cyane. Muri Masisi naho hariya muri za Bushayi mukuntu nayo intambara zirakomeye cyane, tukomeza kugenda turebaho bikomeye cyane, intambara ntabwo zari zoroshye. Ndetse wagaruka no muri za Mbushi ziri hagati ya hariya muri Rucuro, naho wazalendo bakomeje kugenda bakora udukoryo, aho rwose nabo bafite imbunda zikomeye z'imizinga n'ibiki byose, nabo bagenda bakora za atake na za ambiskade. Bikaba bigaragara ko mu by'ukuri mu iki gihe wazalendo ariyo ikomeje kugenda ihagarika kwirukanka kwinshi cyane kw'aba bagabo ba RDF 23 UPDF, barimo kurwana no kugira ngo barebe ko bafata Butembo na Goma, noneho barebe ko bapushinga umuntu bita Faci akajya ku mavi, noneho bakamusaba ibyo bashaka, kuko izi ntambara zose turabizi ko na Madiru Faci yamennyemo amazi, mu by'ukuri isupu yamennyemo inshishe. Ari nabyo mpamvu nkunjya nkunda kubabwira ngo babonye ko bari batangiye gukubitwa, baragenda biyegereza umuntu bita Nanga. Nanga akaba nawe ikibazo afitanye na Faci nta kindi ni uko Nanga yambuwe ibirombe bya diyama, aho Faci yamubwiye ati nta muturage ugomba kugira ikirombe cya diyama, ibyo ni aferi z'igihugu na aferi za guverinoma, kugira ngo Leta ibone amafaranga ahagije, noneho habeho niyo mishinga ye ifasha abanyagihugu. Uyu Nanga rero nawe ntabwo ari ukuvuga ngo yaje gutera kubindi kindi kibazo, ni ukubera umujinya afite ko Faci yamwambuye ibirombe bya diyama. Naho Paul Kagame nawe nta wundi mujinya wundi udasanzwe, ni ukubera yamwambuye biriya birombe byose hariya kwa ba Mwangacucu. Mwangacucu muzi ko afungiye hariya za Kinshasa, nigeze kumva ko arwaye, twizere ko yaba yarakize, kubera ko dukeneye byinshi kuzatubwira byinshi kuba byaragiye bitegurwa mu izi ntambara zose. Aho tugenda tubona ko izi ntambara mu by'ukuri ari guerre economique y'aba imperialiste banyurira muri Paul Kagame n'umuntu Museveni, kugira ngo bakomeze guteza ibibazo mu burasirazuba bwa Congo, kuko iyo ku mpande zombi barimo barwana ni amabiliyoni aba arimo agenda, cyane cyane nk'igihugu cya Congo kiba kigomba gukoresha amafaranga menshi cyane kugira ngo kibe mu izo ntambara. Ukabona ko ba imperialiste baba bacuruza ku mpande zombi, kuko bo bariya babagurisha hariya no hakuno bagurisha. Iyi ntambara ziho rero abandi bakora za ntwaro
baba babona kubera ko mugomba kubishyura ibyo mwibye aho mwe murwanira. Akaba ariyo mpamvu mbabwira ko izi ntambara rero ari intambara z'umuvumo, ndetse byanze bikunze bizagira n'ingaruka z'igihe kirekire cyane. Haba ndi hano mbabwira abanyarwanda nyarwandakazi, mu minsi ibiri aka gahenge kaba gashize kandi impande zombi ziriteguye cyane. Nahoze ndeba muri Nyiragongo hariya Wazalendo FARDC n'abandi bafatanyabikorwa ingabo z'Abarundi ndetse na SADC bakaba bari mu birindiro byabo bahagaze rwose biteguye offensive isaha iyo ariyo yose. Ukabona ko M23 yashatse RDF yashatse kugira ngo batake kuri Goma banyuriye muri za Kimoka, ariko ino weekend ntabwo bagendekeye neza. Ibituma tujya tubona ko ibintu bikomeye cyane kandi birimo bitwereka ko intambara zikomeye nubwo zikomeza kugenda ziyajisita bitewe n'ibikoresho bigenda bizamo, ariko nk'ababwiye bakurikira bareba uburyo FARDC yakomeje kugenda yiyajisita ikora adjustment ku rugamba, ibikoresho byose byanje kugira mu maposisiyo aho twavuga ko amadifensi hafi ya yose arebana ikirimo kibura ari yambarutso. Nubwo mumaze iminsi mubona ko Bazalendo bo batigeze bahagarika, bagumye badondanga kuri RDF M23 UPDF. Kaba ari intambara zizaba zimeze nabi cyane, ntabwo twazifuzaga ariko niho zirimo zerekeza, kuko tuzi ko zizasiga zihitanye byinshi cyane, zihitanye benshi cyane, kandi bizasiga ibikomere by'igihe kirekire cyane. Ariko ibi byose tukavuga tuti ni ubugwari bw'umuntu bita Paul Kagame na Museveni, bo bahisemo kujya mu migambi y'aba imperialiste bagambiriye kugumya guteza ibibazo by'umutekano muke mu karere. Akabona ko mu by'ukuri ari ikibazo gikomeye cyane. Tukaba dukomeje gukurikira izi ntambara abakunzi ba Radio Ubumwe, tukaba dukomeje kugenda tubirebera hafi uko bigenda bihinduka, kuko izi ntambara zo nta kabuza zigomba kuba kandi hagomba kugaragara uzayitsinda. Ese wowe waba ukeka ari nde? Icyo namenyesha ni uko bita Paul Kagame amahirwe yiwe n'ibibazo afite mu gihugu ntawe utarimo kuyibona. Ariko ibi byose akaba mpamvu tumwe tubabwira ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi twagize ibyago tugira umuperezida wahisemo kuba kugira icyo kwita ubushwanyi n'amahanga, icyo kwita politiki y'ubushwanyi n'amahanga, wahisemo guteza ibibazo mu makaye kugira ngo we yigere ku nyungu ekonomike ziwe. Ibi byose ariko bizateza ibibazo abanyarwanda, cyane cyane ko abana bagumye kuva muri ya ntambara ari benshi cyane, kandi tubizi neza ko kubizagenda kose bazayitsindwa. Ko tuzi cyo nuko intambara iri hafi nubwo irimo muri slow motion, ariko ibikoresho bimaze kugezwa muri kariya karere umunsi byatangiye gukoreshwa ku mpande zombi bigaragara ko bizasiga ibikomere bikomeye cyane. Abibeshya ko bizaguma muri Congo, ariko biramutse bihindukiye bikerekeza mu Rwanda cyangwa mu Buganda bishobora kugarukana ubukana bukomeye cyane. Kandi ikigaragara cyo nuko ingabo tugumya kureba hariya muri Axe Nyiragongo hariya za Kibumba hose nta wahakana ko isaha iyo yose zanakwambuka zikaza hakuno. Ikaba intambara tubona ko mu by'ukuri umuta Paul Kagame yiyemeje kuzagenda we na Museveni bashenye cyangwa bashwanyaguje cyangwa batejeje ibibazo mu karere. Ibi byose nk'uko tubibona ko ari intambara z'ibihugu bikomeye bya imperialiste mu kuzirwana. Ukabona ko u Rwanda mu by'ukuri Tanzania muri izi ntambara, Uburundi buri stand by rwose, bavuga ko umuntu bita Paul Kagame nadahindura ingendo bazamwivuna. Kongo nayo nuko muyibona imyiteguro igeze kure cyane, ibikoreshwa byagejejwe mu myanya bigomba kuba birimo, ikisigaye ni umunsi nyirizina. Ariko ibintu bigatangira hazatambuka bizaba bimeze nka kwa kundi bavuga ngo ntihahandi umwana arera nyina ntiyumve. Izi ntambara turimo turazibona, ariko turabibona ko abana b'Abanyarwanda bagiye gupfira inyungu zaba Paul Kagame n'aba imperialiste bafatanyije. Tukaba dukomeje gukurikirana izi ntambara hafi na hafi tureba nuko muri geopolitiki bigenda bihinduka, cyane cyane yuko nababwira ko Kongo itakiri yonyine, kuko yashoboye kuidentifya umwanzi n'abafatanyabikorwa babo, aho noneho ya ntambara mwitagango ni ya Paul Kagame abamusunika bigaragaze. Ariyo mpamvu na ko FARDC cyangwa FACI hari ibyemezo atahise afata kwiyaza guhuka, hari byinshi biri inyuma y'uno mugambi ba Rutobose ubona ko barangije kuba expose. Akaba aribo tubabwira ngo banyarwandakazi izi ni intambara zikomeye, ariko mushikame kuko ibiri inyuma bizasiga umuhengeri ukomeye cyane, kandi buri munyarwanda wese bizamugiraho ingaruka. Ushobora kwibeshya ngo ngiye ndi muri diaspora ariko ufite abavandimwe hariya, ushobora kwibeshya ngo ngewe ntabwo mba hariya, ariko umunyarwanda ntashobora kubaho adahahirana n'abaturanyi. Nk'uko bisanzwe mwe kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa Radio Ubumwe,
nk'ibisanzwe tubabwira ngo mu mashyaka murimo mukomeze mushyiremo imbaraga, kubera yuko umunyagitugu arimo kurwana no kwerekana ko nta opozisiyo ibaho. Ariko nk'uko mubizi, mubizi neza abo duhorana n'abandi bose ku mashyaka atandukanye, nkatwe tukaba tuba muri MRCD. MRCD murabizi ko igizwe na RLM ndetse na PDL Ihumure, tukaba tuba no muri RBB, aricyo ari rwo rwa rugaga ruhuza abubatsi b'ibiraro RBB. Twese tukaba turi aho dushakisha umuti w'ikibazo cy'Abanyarwanda, kuko tubizi neza yuko ikibazo cy'umutekano mu karere kizakemurwa bihereye mu gihugu cy'u Rwanda, kuko ipfundo ry'ikibazo by'umutekano muke mu karere ni Kigali hariya. Dushoboye gusunika byibishoka imbaraga dufite izo zose, aba ba imperialiste uko bizagenda kose bazatsindwa, nk'uko Traore muri Burkina Faso yabivuze. Nidushyira ingufu hamwe, ba imperialiste, aba ba marifeteri, ba maronete, nabamenyesha yuko tuzabatsinda, kandi koko muzayibona ko uko bizagenda kose Paul Kagame, aba ba Museveni, avantire barimo ntabwo bazazigeraho, kubera yuko bigaragara ko mu by'ukuri bari muri gahunda za ba mpatsibihugu, za ba imperialiste, bafite gahunda yo kugumya gucamo ibihugu bya Afrika, kubiteza intambara kugira ngo udatere imbere, ubundi babe abakene nyakujya, ubundi bagume bavome imitungo y'ibyo bihugu, ubundi bagumye bukwikirira. Ibi byose ariko bikaba bigomba kuzagenda bishyirwaho iherezo, nk'uko nababwiye ngo urugamba rurakomeye, abantu mushikame, kandi mu Rwanda aho muri nkunda kuvuga ngo umuhinzi nahingire impinzamatwara. Munyamakuru, itangazamakuru, impinzamatwara, abapasiteri n'abapadiri ndetse n'abakristu, mumwigishe impinzamatwara. Ariko Banyarwanda, twongere tuvuge ngo nyuma y'ibi byose, Paul Kagame na RDF iwe, Paul Kagame na FPR, Paul Kagame na bari abadepite n'abasenateri, dufitanye urubanza, kandi bivane mu mutwe umuntu bita Ingabire, umuntu bita ba Diane, n'aba bose turi muri opozisiyo nyarwanda, tubabwira ngo uko bizagenda kose umunyagitugu azavanwa ku butegetsi, ntagahoraga hanze. Cyo ukamubeshya ni kimwe, ukangisha abantu ngo uzabafunga cyangwa uzabica, cyo utaruzi ni uko muri revolisiyo uguye ku rugamba mugenzi we afata intwaro ye agakomeza mu rugamba. Ubundi honneur cyangwa icyubahiro cy'umurevolisiyoneri ni ukugwa ku rugamba wemera kandi uharanira, kubera yuko izina ryawe ritaba rigendeye ubusa, cyangwa ubuzima bwawe cyangwa amaraso yawe atabamenekeye ubusa. Wima igihugu amaraso, imbwa zikayanywera ubusa. Niho twababwira ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, uko bizagenda kose Kagame na clique bafatanyije, Kagame na FPR, turabizi ni ko igihe kizagera kandi bazagenda. Hari umunya kuvuga ngo basirikare, badepite, basenateri, mukadiri, ku minsi iri imbere ushobora kuzabagamburuza. Murakoze rero, ibiganiro byaduhaye umwanya akadashira, naho utaha. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.